Meze bite se bro? Cyane fresh tu. Twahagaze ku muhanda se bimeze bite? Ahubwo ndi kubona wiyambajisha ubuki n'ubuki n'ubuki, ugiye? Sha boss, mba ndi ku cyangwe, mba ngiye aho bita. Ndi kubona icyangwe cyo. Ewana, mba ndi nacyo. Urabona ariko uburyo mba nabikurikiranye. Uba wabibonye? Sha, wari wabikurikiranye nuko kwambara imyenda itabera imbwa. Ako bro, ako kantu unyujijemo niko kabi. Kuba nari nkubwije ukuri ukarakara, ariko se mbwiza ukuri, ugiyeho ubundi ubusanzwe? Ngenda kubwira ngo ngiye kureba icyana keji wanjye. Icyo udashona ni iki? Keji ni ibiki? God have mercy upon us. Ase ubundi nigga, wowe uri uwahe? Keji, keji. Samunganire Keji muri ndahibutse we, ku kagari. Jesus is Ntibita keji se? Ku kagari kahe? Eh? Kahe? Keji ni ku kagari, niho ugiye kureba umwana ku kagari bwo rero. Nawe wakurenganya, ni ku bwenge bwawe bungana. Ese ubundi wagira umutwe ungana utyo, ungana n'uw'ifundo, ukaba ubundi ugatekereza Wowe ufite urwo neza? rutwajyana bisi igiye gukata ikoni se, wagira ku wabura kugira urwo rutwe ugatangira kumbwira neza? Mbwira ibyo umbwira cyangwa se ubyihore nigendere jama. Aga bajya bavuga ngo umutwe munini nawe utekereza. Urutwe runini rurimo amazi ntacyo rumaze. Ariko se nawe rero, ibintu byo kujya urandeba gutyo ntabwo ari sawa. Mbese mureba utajya mureba gute? Urandeba nko ureba ejo bundi cyagiye turi kwa Ntuza. Wanjye. Si wamusuhuje? Nahise nkuraho 100 da. Mureba utangambwira. Ndeba neza rwose, nta nubwo wankubita n'agashyi. No, no. Nawe nese njye mbigenza gute? Basi mbwira ukuntu uba ubishaka. Wabura ubwo mba nabuze n'ukuntu njye mbivuga. Neza ushaka kubivuga. Ubwo yose ubona Mm. ubwo nkubise agashyi, urumva mbo ubwo zari inka ebyiri zise ziba eshatu. Awapi. Ushaka enye? Gabanya, ntabwo nseka rwose. Wowe kubwo kanshyireho n'imbada. Mana, ndashobora uri kunsuzugura. None si inka ebyiri n'imbada kandi ni nkeya? Ubwo nyine mba tuzaza papa. Wowe hari n'ukuntu nashyiraho n'agakosi k'utuvuze nimba bidahagije. Gusa ibyo ni uko mpambisha. Ushaka iki? Ikindi kitari icyo. Igiki nyine? Subuyeho. Oya, ibyo reka tubyihorere. None wowe ahubwo nyibwira twa tuntu twiza ujya umbwira nkahita nsumira. Ku murenge, ku kagari, mbwira iki kandi uhita umbwira n'ikintu ugiye gukora yo mana. Man, ibyo nyine nakubwiraga, keji ni aho bita i Kigali, mu murwa w'igihugu. God have mercy upon us. Kumbe ni i Kigali, kumbe niho bita i Kigali. Asi wumva ko noneho wahamenye? Ni aho ngaho nakubwiraga. Ubu ngiye kureba umwana nakunze, we napfiriye bro. Ntabwo nawe ugiye kwirebera umwana ashaka nkaho njyewe se ko byanze wamuniga we. Hasi abana baburiye nk'ubu ngubu umwana iwana kabisa tuba turi kumwe. Umva se, n'ubundi uri nigatanye njyewe ndangira icyana nkukubwite bakeya we. Wafashe icyo cyanjye nibura ama make. Icyo nibura cyawe? Yama. Gifite kumi y'inyuma se. Yifite ku bintu bibi gutya. Wasanga ari agashari nkawe, nubwo ndi kubona nawe uri pafu pafu n'agaki. Agashahe icyo kibuno ni gito sha. Icyo kimeze nk'icyakaka wapfuye kera mu myaka 200 ishize. Abroza yemo niseserezanya nibanzira uwo mwana. Ahubwo nyine Nawe ngurwaye nawe nguha. Ariko chérie, uzi ko nakurose? Mana we, uzi ko narose? Noneho urumva, noneho narose umfashe no ku rutugu, wongera Noneho umfate. Reka ngufatemo maze wishime. Mana, ariko mana, nahita nipfira. Ngo nanjye biranshimishije kuba ngukoze. Urishimye? Cyane. Uririmbira akaririmbo. Nkumbuye umwana twareranywe, nkumbuye umwana twareranywe, buri joro ndamurota, iteka iyo mubonye. Wowe ngo ushaka ngo icyana mpite mbigukaraga mbigukorere. Nshaka icyana, noneho ndi kuba nshaka koza igare we, bya danger umwimure wamukorera umuti Tangiye wakira. No kuzanamo uburaya. Nzi icyana nicyo kurya wamuginga we. None nibyo byo koza amagare ni iki? Salama salama bingo. Ni fresh cyane. Imeze sawa se? Ni wani. Ah, sanze. Mbese Dizo, n'umwana kubeshya kagiye. Ni mwana se? Eh. Yari kumwe ngo agiye keji keji keji, ngo ni i Kigali ubwo ngubwo. Keji. Eh. Mbese bro, nyuma yo gutera ihene inda nyuma yo gutera inda ihene y'iwanyu, uyizi ucika uragiye. Cyakora nibyo. Reka nkubwire rata Dizo. Uno mwana yigiriye inama, bari bumwice. Ejo bundi yateye rwose ihene inda y'iwabo yarayite, nta mikino. Jama, ibyo avuga ni ukuri cyangwa ni Ese bwa urumva busazi nkubeshya? bw'uyu muntu? We Njya nta njyamenya. n'ubusazi bro. Rata Denizo, cyakora hari ahantu wabaye umugabo. Uzi ko buriya papa wawe yaramuka agufashe ari uko wamwibiye ariya magi ukajya kuyagurisha, yari guhita aguhwahwanya. Mu gitondo baramutse bararana iwabo, ati umuniga wateye inda ihene. We muceceka aho ngaho we. Ko se widucecekeye? Niba kajya bavuga ukuri ngo urakare. Ari ibintu birenze. Cyakora buriya nuko wagize amahirwe, leta y'u Rwanda nayo ikabimenya, igahita ishyiraho minisiteri ishinzwe ubuzima, ikajya itanga imiti igabanya ubukana. Bro, nuko ahubwo nsigaye mbona No ku hene se bagabanya, nabo batanga imiti ntabwo igabanya bizi iriya sita y'ihene ntiyana nta nubwo. Uyu muniga kuko imipango yari afite Ehe. bisa nkabyo tu. Nta rukingo, umva nyine, sida nta rukingo, nta muti, nta n'ikinini. Bro, cyakora reka nkubwire, buriya nshobora kukurengera. Abaniga bo muri iki gihe Ah, ma ubu koko 30 ihene yari irwaye bwa sida nibwo bwanyica? Nese wa muniga we ko nawe mfite bene wabwiraga ko konyine. ufite ibyana, iyo ujya icyana ukareka ku gihene, wa muniga we. Abeshaye, icyana cya kejo wagikurayo mu Warebye bimeze ubona nabi. Ubona ihene yawe ifite ubwiza burenze iby'icyana ugira. Ashare mwana wari Sinakurenganya, ubundi uwakure umuntu tujye nakubwiye ngo yigira. usa n'ihene byo sibyo, nakubwiye ngo usa n'ihene, kumbi amaraso y'ihene yamaze kukwinjiramo, bro. Dizo, reka nkubwire, buriya njyewe leta ikibibona igahita ibona nakangurira abantu kwirinda virusi itera sida, noneho nkanabakangurira n'uburyo bajya bayikingira. Denizo, sida ufite ntabwo izakira. Yego. Ariko nubwo We itazakira. Ukangura sida. Ava sha, nubwo itazakira ava, ariko abyihore. Denizo, aka ngaka kazajya kagufata.